Turabasuhuje tubifurije ibihe byiza nshuti bakunzi b'Ibigwi TV mwe baranatwe makuru akomeye harebana n'umutekano ubutabera politike na diplomasi turi ku ya 17 z'ukwa kane 2026 kuri uyu mugoroba tugarutse nanone muri studio kugira ngo tubagezeho itangazo rihuriweho hagati ya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'umutwe wa AFC M23 urwanya muri makeya bari hariya i Montreux mu Busuwisi babashije kugera nibura ku myanzuro ifatika iyihutirwa irimo nuko impande zombi zemeranyije kureka inzira biribwa cyangwa se imfashanyo ubutabazi bw'ibanze bugenewe abaturage babukeneye bagomba kubureka bukabageraho nta n'ikibyitambitse nta gatoya ariko nanone muri ritangazo tugiye kwinjiramo turababwira ko risohotse mu kanya gato cyane harimo yuko nibura mu minsi 10 imfungwa nibura 311 zo ku ruhande rwa AFC M23 Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo izaba yamaze kuzirekura ndetse noneho M23 nayo irekure imfungwa 163 zo ku ruhande rwa guverinoma ya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Itangazo tugiye kuryinjiramo neza cyane muze kumenya byinshi aho turi buze kureba nicyo banzuye ku kibuga cy'indege kwifungurwa ry'ikibuga cy'indege cya Goma kugira ngo aide humanitaire cyangwa se ubufasha bugenewe abaturage bugenewe abahunze bugenewe bari mu kaga bubagereho. Niba rero urambiwe abakubeshya ko bagarura ibyibwe bavura inyatsi batanga umuti w'urushako batanga umuti w'urubyaro bavura amarozi yaba amategano amatamikano ndetse n'amahuherano ukaba urambiwe guteza amahembe n'ibindi naje kumenya ko umuganga Dr Wemba ari we wenyine ushoboye kuko byose arebaho abarizwa muri Kongo Igoma Ibukavu Uvira Kongo yose no kwisi muri rusange kuko akorana na DHL umuhamagara ku guteranya 243 986 812 nimero niyo ngiyo iri kuri ekara yawe no guteranya 243 986 812 nimero ukaba urayibonye neza cyane yitwa muganga Dr Wemba ngako ngako utagashizeho ntago byakunda muganga Dr Wemba. Kevin Ikwanga bw'ibyuma yitwa Jerome Munyentwari ntimujye kure y'Ibigwi TV Rwanda. Yes, turabakunda cyane mwese aho muherereye ku isi kuva mu gitondo saa 6 na nimugoroba tubifurije ibihe byiza mukaba muri ku migabane itandukanye kuva muri Amerika muri Asia na Oceania Afrika n'Uburayi muraba agaciro gakomeye. Ese mwamaze gukanda subscribe reba niba biroroshye cyane niba wumva aricyo gihe unabikande kuko ibyo biradufasha kumva neza cyane ko turi kumwe gahunda n'ukugeza kuri miliyoni y'abasubscribers. Numva ko dufitanye urugendo runini cyane kandi ntabwo mwadutenguha muri abantu bacu cyane wowe rero aho uri hose turagusuhuje uri mu hano mu burasirazuba bwa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyane wowe udukurikira wigoye ugashaka megabyte ukaba ariko uri mu mubare w'abagomba kugerwaho n'ubutabazi bw'ibanze bw'abagenerwa bikorwa bakuwe mu byabo n'intambara ihangane kandi turagusuje cyane ubaye ukurikira Ibigwi TV byanze bikunze igisubizo kirabonetse. Tuba turi kumwe na none na muganga Rwereka uyu nguyu nawe kunyatsi karebaho Muganga Rwereka tandukana n'abandi bose wigeze umenya mu vy'ubuvuzi buri kintu gerageje kiranka amafaranga yarabuze ego cyane nayo ubonye ntumenye iyo agiye ubucuruzi bwaranse ego no mu rugo vyaranse nta mahoro ugira humura umuti wa vyose wabonetse nta wundi egera muganga Rwereka abigufashemwo uyavura amarozi n'inyatsi ikindi akaba umuti wabasiragijwe n'ibisuma tutibagiye n'abadandaza bikanka igisumba ibindi vyose nuko agukurikirana kugeza unyuzwe na serivisi yaguhaye ngaho rero muhamagare canke umwandikire kuri nimero ubona kuri ekara yawe ikiruta vyose umuriha inyuma yo kugufasha ivyari vyarakubangamiye vyose akorera ikabare muri Uganda ariko n'abari mu mahanga arabageraho kubera yuko akorana na DCL biroroshe cyane kukugeraho vyihuse. Muganga Rwereka ni utarebye kurekara we nuguteranya 256 704 510 381 guteranya 256 704 510 381 niyo nimero ye. Asante sana.
ntabwo rero dutinda kuko tuhise twinjira mu itangazo. Ni itangazo ry'amapaje atatu ryanditswe mu rurimi rw'igifaransa rimaze gushyirwa ahagaragara na bwana Lawrence Kanyuka, umuvugizi wa AFC M23, ubwo no ku ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bamaze kuritangaza kuko rihuriweho ni ya 17 z'ukwa kane 2026. Banditse bati communiqué conjoint entre les représentants du gouvernement de la République démocratique du Congo et de la AFC M23 sur les progrès réalisés concernant le protocole relatif à l'accès humanitaire et à la protection judiciaire, l'opérationnalisation du mécanisme de surveillance et de vérification du cessez-le-feu ainsi que la libération des prisonniers. Ibi ngibi ubishyize mu Kinyarwanda wavuga uti n'itangazo rihuriweho hagati ya guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'umutwe wa AFC M23 ku bijyanye n'ibyavuye nyine mu biganiro byaberaga hariya i Montreux muri Suisse, mu Busuwisi. Hanyuma rero ikaba ari itangazo byibura ryiza kandi rirengera abari mu kaga, abantu bakeneye ubufasha, abaturage bari mu kangaratete, nako babageraho banabaha ubutabera, ari nako kandi bashyiraho ingamba zituma itsinda rishinzwe kugenzura ishyirwa mu bikorwa ryo guhagarika imirwano rishyirwa mu bikorwa, nanone icyarimwe no kurekura imfungwa z'intambara ku ruhande rumwe cyangwa se urundi. La déclaration suivante est publiée par le gouvernement de la République démocratique du Congo ainsi que l'Alliance Fleuve Congo du mouvement du 23 mars AFC M23 ainsi que le gouvernement de l'État du Qatar, des États-Unis d'Amérique, de la République togolaise en tant que médiateur de l'Union africaine. L'Union africaine en soi, de la Suisse à l'issue de l'Union qui se sont tenues du 13 au 17 avril a montré en Suisse concernant la mise en œuvre de l'accord cadre de Doha pour un accord de paix global. Ravuga ati rero iri tangazo rishyizwe ahagaragara na guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iri kumwe na AFC M23, ariko leta ya Katari ikaba iri hafi aho ngaho nk'umuhuza, leta zunze ubumwe za Amerika zikaba ziri hafi aho, Repubulika ya Togo nk'umuhuza w'ubumwe bwa Afurika ikaba yari hafi aho, ubumwe bwa Afurika ubwabwo buri aho ngaho, Ubusuwisi buhari nk'ubwakiriye iyi nama nyuma rero yuko bateranye ku itariki 13 kugeza kuri 17 z'ukwa kane 2026 i Montreux mu Busuwisi, bareba ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano framework cyangwa se accord cadre ya Doha yerekeza ku masezerano ya burundu yo kugarura amahoro. Nuko bimeze début de texte de la déclaration, nuko rero baritangiye. Aho bishoboka ndibuze guhita nshyira mu Kinyarwanda, aho bidashoboka ndasoma icyo Gifaransa tugerageze kugisemurana mu Kinyarwanda. Ururimi kavukira ahubwo n'ururimi twize mu ishuri, ibyo twakuyemo namwe tuze tubibasangize namwe ariko mudusangize ibyanyu. Hanyuma rero banditse bati guhera ku itariki 13 kugeza ku ya 17 z'ukwa kane 2026 abahagarariye guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na Alliance Fleuve Congo, mouvement du 23 mars, ndetse na leta zunze ubumwe za Amerika, leta ya Katari, Repubulika ya Togo nk'umuhuza uhagarariye umuryango umwe bw'ibihugu bya Afurika, ubumwe bwa Afurika burahari, Ubusuwisi bateraniye i Montreux aho ngaho ni mu Busuwisi kugira ngo bajye umugambi cyangwa se bajye impaka ku bikubiye mu masezerano ya Doha ya accord cadre, hanyuma bashyireho n'umurongo watuma ibyangombwa by'ibanze by'ubutabazi bigera ku baturage, ari nako abagezweho n'ingaruka n'intambara bahabwa ubutabera bijyanye n'amasezerano nyine ya Doha y'Doha muri Katari, hagamijwe kugera ku masezerano ya burundu y'amahoro. Guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na AFC M23 bayasinye ayo ngayo ku itariki 15 z'ukwa 11 2025 bari Doha hariya muri Katari.
banditse bati le gouvernement de la République démocratique du Congo et l'AFC M23, les partis ont convenu de l'importance cruciale d'assurer une aide humanitaire vitale à la population de l'Est de la République démocratique du Congo et ont réalisé des progrès substantiels en vue de la conclusion d'un protocole sur l'accès humanitaire et à la protection judiciaire. Ati guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na M23 AFC baje kwemeranya ko ari iby'ingirakamaro kandi bidasubirwa, hari iby'ingenzi cyane, ndetse kuba abatanga ubufasha ubutabazi bw'ibanze ku buzima bw'abantu buri mu kaga. Ubwo birumvikana niba abandi banegekajwe n'intambara, abahungiye imbere mu gihugu, abasuye mu ngo zabo ariko batashoboye gukora imirimo, abo bose bari buze kugerwaho. Abaturage bo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byemejwe ko bagomba gutabarwa. Hanyuma baravuga bati ibyo bigomba gukorwa neza cyane ku isuku, donc ibyankenerwa bigomba kugera ku baturage kugira ngo babeho. Byose rero bikanyura muri uyu mujyo biyemeje. Hanyuma ugasanga neza cyane ko baba baturage, baba bagenerwa bikorwa nyine mvuga, ndetse n'abagena bikorwa, abo bakozi b'imiryango itabara imbabare bagomba kuba barindiwe umutekano, kandi noneho abagezweho n'ingaruka z'ibi byago by'intambara bakarindwa n'amategeko. Ngo au cours des négociations, les parties ont convenu de respecter l'ensemble des obligations qui les incombent en vertu du droit international humanitaire, du droit international des droits de l'homme et du droit international des réfugiés, qui sont applicables, et de se référer aux principes fondamentaux de la Constitution de la République démocratique du Congo. Muri ibi biganiro impande zombi zumvikanye kubahiriza buri ruhande icyo rwiyemeje, donc ibyo rwiyemeje hisunzwe amategeko mpuzamahanga arengera ikiremwa muntu, ndetse n'amategeko mpuzamahanga y'uburenganzira bwa muntu, n'amategeko mpuzamahanga agenga impunzi. Kandi rwose ibyo bigakorwa hisunzwe itegeko ngenderwaho risumba ayandi. Iryo ngiryo riruta yandi, iryo ngiryo ni itegeko nshinga rya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Murumva ko ibintu bigiye gukorwa hagendewe ku itegeko nshinga rya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nyuma rero ikindi gika cyanditsemo ngo les parties ont aussi convenu de s'abstenir de toute attaque, destruction, enlèvement ou mise en hors d'usage des biens indispensables à la survie de la population civile, y compris des denrées alimentaires, les zones agricoles destinées à la production de denrées alimentaires, les récoltes, le bétail, les installations et services d'eau potable et les ouvrages d'irrigation, ainsi que les infrastructures et la fourniture de services de télécommunication et d'énergie, ainsi que les installations hospitalières et scolaires. Ibyo basa nk'aho babitegetswe ibingibi rwose, bati ibyo ngo mugomba kuba mubyumva. Impande zombi zemeranyije kwifata, ntihagire uruhande rugaba igitero ku rundi. Ariko ibyo by'ibitero turaje tubigarukiyeho mu gihe barimo baganira, abantu bari barimo barwana hariya. Ngo babujijwe kwifata nyine, basabwe kwifata, ntihagire usaba ugaba igitero ku bandi, ku ruhande rumwe. N'urugero reka mpite dutanga, FARDC ntigaba igitero kuri M23 ntigaba igitero kuri FARDC, gutyo ainsi de suite. Hanyuma babujijwe gusenya, gushimuta cyangwa se kwangiza ibikorwa, kwangiriza ikintu cyose kigaragara ko cyasova cyagakwiriye kuba kirengera ubuzima bw'abaturage b'abasivile hariya, babujijwe kucyangiriza. Ibyo ngibyo rero babujijwe kwangirizwa birimo ibikomoka, donc ni nkuko wasanga umurima urahinze, amashaza, soya, ibigori, ibishyimbo, ukabyangiriza. Ibyo ngibyo ubujijwe kubyangiriza kuko byazunganira izi nkunga zigenewe abaturage mu gihe umuturage yaba yabyiyejereje. Ngo ibice by'ubuhinzi bigamije gutanga umusaruro bikomoka ku buhinzi, ibyo ngibyo byose ni nkaho bikomwe, bihaweho gasopo, nta nyeshyamba yemerewe kubyangiza, nta n'ingabo ya leta yemerewe kubyangiriza.
noneho byagera ku musaruro bamaze kusarura ntiwemere no gutunga y'urutoki inka z'abaturage. Ubwo murabizi neza cyane ko tumaze iminsi tubona uburyo inka lobetaye inka z'abanyamurenge abatutsi muri rusange zishimutwa zicwa zisa, mbese ibyo byose babujijwe kubikora, babujijwe kubigabaho ibitero. Noneho n'ibikorwa remezo bigenewe imigezi bigenewe gutwara amazi meza biyageza ku baturage, amazi meza ibyo ngibyo bibujijwe kubyangiriza nka kwa kundi wabonye M23 muri Virunga nako muri teritware ya Nyiragongo hariya hariya mu cyaza Kibumba aho ngaho batashye imiyoboro cyangwa se imigezi nyayo rwose itanga amazi y'urubogobogo ku baturage. Iyo ngiyo rero irabujijwe nubwo bayigambye, hanyuma Kongo ikavuga iti ibyo nibyo twe twaratangiye, ntabwo mugomba kwigamba ko ari ibyanyu muzanye agashya wapi. Hanyuma rero bakaba bati bene iyo ngiyo yose mugomba kuyisigasira, ntabwo igomba kwangizwa, ndetse n'ibikoresho cyangwa se uburyo bwashyizweho bufasha kuhira ibyo bikorwa remezo ntabwo bigomba kwangizwa. Hagomba gusigasirwa ibikorwa remezo bituma itumanaho rigerwaho rigenda neza, ibitanga ingufu, ndetse ibitaro ntimugomba kurebaho, ibitaro n'amasantere de sante ndetse n'ibigo by'amashuri bahawe gasopo iyo kubitekerezaho ngo barajya kubigabaho ibitero. Itangazo rya AFC M23 ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo icyarimwe. Impande zombi zihawe umurongo ngo les deux parties ont reconnu que l'aide humanitaire comprend sans s'y limiter les activités et services liés à la fourniture de nourriture, de nutrition, de soins de santé, d'eau, d'assainissement et d'hygiène d'abri, et à la garantie que la protection des civils reste primordiale pendant la conduite des hostilités. Barabwiwe ngo itangazo ngo bumvikanye ko impande zombi zumvikanye ko ubufasha bugenewe abagenerwabikorwa abaturage basizwe iheruheru n'intambara nta limite bugira cyangwa se nta kibutangira, nta kintu na kimwe mbese abaturage baba badakeneye. Ibikorwa bya serivisi bigamije gutanga ibiribwa ibyo birimo inyambere, ibyo ngibyo nabyo biba byihutirwa. Donc iyo bavuze nutrition ni imirire hahandi baba banatetse n'ibiryo bakababwira ati muzana abana barye indyo yuzuye irimo n'igi, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ubuzima none isuku ishingiye ku buzima iyo ngiyo barayigombwa. Amazi meza, hygiene et assainissement cyangwa se isuku n'isukura barayijejwe, mbese bakwiriye kwisigasira. Ubwugamo cyangwa se aho bacumbitse amacumbi ayo mahema, mbese isuku mu ngo aho barara. Noneho ibyo impande zombi zikaba zibukiranya ko neza cyane kurinda abasivile aricyo kintu kiri primordial, ni ukuvuga ngo aricyo kintu primordial, ni ukuvuga ngo nicyo kintu kiri primaire kiza imbere. Kurinda abasivile nicyo kintu kiza imbere mu gihe cy'amakimbirane. Urebye nuko bavuze ngo primordial pendant la conduite des hostilités, mu gihe bari gukimbirana kurinda abasivile bakwiriye kumva neza cyane ko aricyo kintu kiza mbere. Ngo cela inclut les activités de protection, y compris celles visant à prévenir et à répondre à la violence, à l'exploitation et aux abus à l'encontre des civils, y compris des femmes et des enfants, et à promouvoir le respect du droit international humanitaire et droit international des droits de l'homme. Bakavuga bati ibyo byose rero bikajyanishwa n'ibikorwa byo kurinda ahazaza no guteganya, ariko guteganya no kwirinda violence, gufata ku ngufu, guhonyora ndetse no guhohotera abaturage b'abasivile babarasaho ibintu nk'ibyo ngibyo. Harimo rero kurinda umutekano w'abagore n'umutekano w'abana n'utwana tw'utwangavu. Ibyo birumvikana. Kudufata ku ngufu no, ibyo ngibyo abaturage babirinzweho, bararinzwe. Ariko se bararinzwe
bikorerwa ibyamfura mbi. Hanyuma rero ngo hakagomba kubahirizwa uburenganzira mpuzamahanga uburenganzira bwa muntu, uburenganzira mpuzamahanga muri ubwo buryo uburenganzira mpuzamahanga bwa kiremwa muntu. ngo les parties ont convenu de respecter et de protéger les acteurs humanitaires, y compris les intervenants locaux, les bénéficiaires, ainsi que les objets utilisés pour les opérations de secours humanitaire, afin de leur permettre d'opérer en toute sécurité. ngo impande uko ari ebyiri zemeranyije kubaha, kurinda abakozi b'imiryango itabara imbabare, abo barimo aba interivona cyangwa se abakora ubutabazi bw'ibanze aho ngaho bari lokale, abagenerwa bikorwa, ubwo abaturage ni abagenerwa bikorwa n'ubundi ni abaturage, ndetse n'ibikoresho bakoresha muri za operasiyo z'ubutabazi zigenewe kurengera kiremwa muntu, kugira ngo babafashe gukora neza mu mutekano wabo ntangere. uko nguko byanditswe. Barangije barandika bati les parties ont convenu chacune en ce qui la concerne de tout mettre en œuvre pour empêcher que l'aide humanitaire ne soit ni détournée ni pillée, et s'engage en outre à ne pas indûment influencer la sélection de prestations et de bénéficiaires. Impande zombi zumvikanye ko kubijya buri ruhande kubirureba bagomba gukora ibishoboka byose ku buryo ibi biribwa bigiye kuboneka, ibyo biryamirwa, byo kwiyorosa, ibyo byose n'amahema yo kwitwikira, ibyo byose bagomba gukora ku buryo bitanyuzwa iruhande, batabinyuza iruhande ugasanga barabishimuta mu nzira bagahura na ambushe. Ibyo birabujijwe. Ariko se bamaye Imana nyagasani bawaza rendo ari abantu bazabanyura he? Ubwo FARDC zashobora kuba discipline. Ibyo ntago bigomba kubaho, kandi impande zombi zongere kwibukiranya ko bibujijwe. Hari ijambo ry'Ikinyarwanda ndimo kwibagirwa risobanura neza iki kintu icyo bashatse kuvuga, ngo birabujijwe kirazira kikaziririzwa. Niyo ngewe ni icyo nashaka kwibuka. Kizira kikaziririzwa gutoranya, mbese ugaha abantu ubufasha ugendeye ku butoni, ukahitamo ukavuga uti ndamuzi kimenya ari n'ikene wabi, ugasanga ibyo ngibyo biri gukora. Habaye hari uwo uzi kwabate uyu muryango ni urabanziriza uyu nguyu kandi bose babaye kimwe, ugasanga uwari watonze imbere umunyuzeho, ubonye mwene wanyu waje inyuma uhise aba ari we uhereza. Kirazira kikaziririzwa. Les parties ont convenu de s'abstenir de toute action qui compromettrait la fourniture d'une aide humanitaire délivrée sur la base des principes humanitaires dans les territoires affectés par le conflit. Uvuga ngo impande zombi zemeranyije ko zitagomba gutwarwa n'amarangamutima, zitagomba kugambanira cyangwa se gutega ibico izo nkunga zigenewe abaturage aho babarizwa. Agomba kugenderwa ku amabwiriza agenga ubufasha bugenewe abaturage muri teritware, bahereye kuri teritware zashengabaye cyangwa se zakozweho n'ingaruka z'intambara muri rusange. ngo les parties ont convenu de faciliter un accès humanitaire rapide sans entrave sûr et durable, ainsi que la liberté de circulation des personnels humanitaires, des biens et des services, y compris pour la fourniture d'une aide humanitaire conforme aux principes fondamentaux aux populations dans le besoin, si la base de besoin évaluée de manière indépendante, sans distinction, basée sur la religion, origine familiale, conditions sociales, résidence, opinion ou conviction politique, appartenance à une race, à une ethnie, à une tribu, une minorité,
à une minorité culturelle ou linguistique sur les territoires affectés par le conflit. Birasa nk'ibyo n'umuri twasemo yararuguru ariko basubirimo ibintu avuga impande zombi zemeranyije ko zigomba gufasha aba bafatanyabikorwa b'ubutabazi bwihuse, ntihagire ikibyitambika, ntihagire umuntu ubisoba rwose mu nzira ngo usange barimo baragenda babahagarika bya hato na hato, kuko bagomba kubugezayo mu buryo bwihuse. Kandi bagakora, buri ruhande rugakora ku buryo rusigasira ubwigenge, libre circulation, no kuvuga ngo bagenda bagaruka. Aba bantu bashinzwe gutanga ubufasha bagomba kugenda ntawe ubitambika, nta n'ubatega za mine antipersonnel zitagomba gushyirwa mu nzira, barabibujijwe. Izo serivisi zigomba gutangwa neza, zikagera ku bazigenewe nk'uko nyine biteganywa mu mategeko agenga imiryango mpuzamahanga igenewe ijejwe gukurikirana ubuzima, hagendewe ku mahame y'ibanze agenga umurimo bakora wo gusova cyangwa se wo kurinda, wo kugera ku baturage bakeneye ubufasha mu buryo bwihuse, hagendewe ku kuntu baba baramaze kureba bakavuga bati aba barihutirwa kurusha aba. Ibyo ngibyo byiganwa ubushishozi, kandi ariko bakabikorana ubushishozi ariko mu buryo bwigenga, ntacyo bagendeyeho icyo ari cyo cyose nk'idini, batagendeye ku miryango bakomokaho, batagendeye kuri condition sociale, ubukene bafite, batagendeye ku hantu batuye, ku bitekerezo bagira batanga, batagendeye ku myumvire ya politike. Donc ugasanga wenda bavata abangaba n'ubundi aba nabo muri DPS, abangaba bo n'abaramuka, abangaba n'abayifuse mu Ventura. Ibyo gibe ntabwo bigomba kugenerwaho, batabare bose icyarimwe nk'abawe bose, hatagendeye ku bwoko, hatagendeye ku buriya gutandukanya race, etini na tribi. Ukashaka kubishyira mu Kinyarwanda ni ibintu bisa nkaho bigoranye cyane, ariko dufate byose tubibumbire hamwe, hatagendeye ku bwoko, hatagendewe ku muco w'abasangiye umuco ariko ba nyamuke, hatagendewe ku rurimi bavuga, hatagendewe ku duce batuye, mbese muri ubwo buryo nuko nguko bashatse kubivuga. Ngo les parties ont convenu de faciliter le passage et de permettre la liberté de circulation du personnel humanitaire, des biens et des convois humanitaires. Impande zombi zemeranyije ko zigomba gufasha gutuma ibyo ndi kujya kuvuga ibiribwa cyane, ubwo ndibona sinzi impamvu nishyizemo ko bakeneye ibiribwa cyane kurusha ibindi. Ubwo ndashaka kuvuga ubwo bufasha bwose ni igiteranyo cy'ibintu byose bakeneye. Ushobora gusanga nyine bakeneye ikiringiti, bakeneye ishuka, bakeneye kamatera, bakeneye iki n'iki, ihema, ugasanga babikeneye na mbere yuko babona ibiribwa, kuko wenda no mu biribwa ushobora no kujya mu murima ugakuramo ikijumba cyangwa se umwumbati ukawuhekenya, ariko ukaba wabuze aho uryama na gatoya. Ibyo ngibyo byo birashoboka. Ubwo rero ibyo ngibyo bagomba kubifasha, iyo mari yose igenewe abagenerwa bikorwa bagomba kwifasha, ikagenda ikagera neza cyane kubo igenewe, ndetse ariko bakajya babaha n'uburinzi omvuwa humanitaire, bakaba proteja, urumva. Ngo les parties ont convenu de respecter, protéger et faciliter la fourniture continue de services essentiels à la population civile. Ngo bemeranyije ko bagomba kubaha, kurinda no gufasha kugeza ibyo byankenerwa mu buryo buhoraho byihutirwa ku baturage b'abasivile. Les parties s'abstiendront de toute action qui compromet ces services et faciliteront l'accès de la population aux services sociaux de base, alimentation, aux soins de santé, logement, l'éducation. Ati impande zombi zirasabwa kwitondera cyangwa se kwifata, zikiyima akayihayo cyangwa se ufite umutima urehareha wo kugambanira izo serivisi zishinzwe izo serivisi zigomba kugezwa ku baturage.
akitonda rwose akifata roho ye agapfusha rwose akayikaruma ku buryo agomba kureka ibyo byankenerwa bikagera ku baturage neza cyane, ndetse iby'ibanze nk'ibiribwa, amazi, imiti, amacumbi y'uburezi, ibyo byose bikagerwa, ibyo byita serivisi sosiyo do base. Ni ukuvuga ngo ni iby'ibanze byankenerwa biri mu burenganzira bwa muntu bigomba kugezwa ku baturage. Les parties ont convenu, lorsqu'elles mettent en œuvre des mesures affectant les services sociaux de base, de tenir compte de l'impact humanitaire sur la population civile. Ngo impande zombi zongeye kumvikana ko zigomba gushyira mu bikorwa ingamba nziza cyane zigomba gufasha nyine abo bagenabikorwa bagomba kugera ku baturage b'abasivile babikeneye, kuko bamaze kumvikana, bamaze kumenya ngo ese akamaro k'abatabazi b'ibanze, k'ubutabazi bugenewe abaturage bw'ibanze ni akahe ku baturage tugenzura, kuko bose bakora mu nyungu z'abaturage. Bahora bavuga bati twebwe turimo turarwana kugira ngo turokore abaturage, tubohore abaturage muri ubwo buryo. Ubwo rero mu gihe bari mu kaga gakomeye, byanze bikunze bagomba kugerwaho dans toute la mesure de possible, dans toute la mesure dit possible et avec le moins de l'état possible. Les parties ont convenu de fournir le soin et l'assistance médicale depuis requis par l'état de blessés et de malades, notamment en prenant toutes les mesures possibles pour rechercher, recueillir et évacuer les blessés et les malades. Nous voyons mu buryo bwose bushoboka ingamba zafashwe, nuko bidatinze cyane impande zombi zamaze kwemeranya ko zigomba gutanga ubufasha bufatiye ku buvuzi ku babukeneye, abakomeretse, abarwaye. Bafashe ingamba zishoboka zo gushakisha, kwakira no guhita bohereza abakomeretse n'abarwayi kwa muganga mu buryo bwihuse. Ibyo ngibyo yewe nta kintu baba basize inyuma. À cette fin, les parties s'engagent à faciliter le transport de fournitures médicales. Ubwo rero bakavuga bati kuri bw'iyo mpamvu impande zombi zemeranyije korohereza itwarwa ry'ibikomoka ry'ibifatiye ku buzima, ni imiti yose n'abaganga. Ubwo birumvikana abo ngabo bagomba gufashwa kugera hehe, kugera ndetse no kuri abo barwayi nka za ambulance, kwihutisha vuba vuba cyane. Baravuze bati médicale et aide humanitaire par des organisations humanitaires, aide humanitaire par des organisations humanitaires impartiales afin de soutenir le fonctionnement des établissements de santé et d'autres unités médicales dans les zones touchées par le conflit armé. Twihanganira ngo ubwo bufasha bufatiye kwa muganga rero bugomba kwihutishwa. Iyi miryango itabara imbabare bigakorwa n'imiryango itabara imbabare itabogama, kugira ngo imirimo igende neza mu bigo nderabuzima ndetse n'izindi atite n'ibindi bice biba byagenwe ko bigomba gutangirwamo serivisi z'ubuzima zagezweho n'intambara. Turerekeza ku musozo w'itangazo, ntimurambirwe ngo en plus de ces engagements, les parties en collaboration avec la conférence internationale sur la région des Grands Lacs CILGR niko bayita, ont signé un protocole d'accord qui met en œuvre le mécanisme conjoint de vérification et la Ligie plus MCVI. Vango ku apari yayo donc urenze kuri ibyo ngibyo byemeranyijweho, impande zombi zemeranyije gukorana n'inama mpuzamahanga y'umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'akarere k'ibiyaga bigari, ubumwe bw'ibihugu, inama y'umuryango w'ibihugu inama y'umuryango w'ibihugu by'akarere k'ibiyaga bigari, ibihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari. Byumva ngo basinye rero nanone amasezerano aha ubushobozi ububasha bwo gushyira mu bikorwa ibijejwe mekanizme. Ni akanama gahuriweho gashinzwe kugenzura ishyirwa mu bikorwa rya za seserofe. Ngo l'opérationnalisation du MCV IPRIS
ni ugushyira mu bikorwa cyangwa se imikorere ni ugutangiza imikorere y'iyi mekanizme conjoint de verification. Iyi ngiyi rero yiswe MCV plus cyangwa se EGVM plus, permet au mécanisme de surveillance et de vérification de cessez-le-feu COVM. Ibyo bigafasha nuvuga ngo MCVE igomba gukorana na mécanisme de surveillance de vérification de cessez-le-feu COVM, gukorana na yashyiriweho kugenzura ihagarikwa ry'intambara, établi dans l'accord cadre de Doha, de commencer à mener des activités de surveillance, de suivi et de vérification, étant fait l'apport aussi la mise en œuvre de cessez-le-feu permettant permanent entre les parties les plus entre les parties. Reka tube tugarukiye aho ngaho, bagiye gukorana bya hafi MCVE, COVM, CRGL bakorane mu kugenzura ishyirwa mu bikorwa ry'ihagarikwa ry'imirwano. Ariko si imirwano yahagaze hehe, bazagenzura, bagiye gutangira gukora, bazagenzura ibitarashyizwe mu bikorwa. Ngo les parties et la CRGL, ngizo mpande zombi n'aka kanama k'umuryango w'ibihugu bya Afurika yo mu biyaga bigari, ngo ont exprimé leur volonté de lancer, ngo bagaragaje ko bafite ubushake bwo gutangiza dans un délai d'une semaine, ngo mu gihe cy'icyumweru kimwe rwose gusa bari buze ko batangije les premières missions de vérification de COVM rendu possible grâce au soutien logistique de la mission de l'Organisation des Nations Unies pour la stabilisation en RDC MONUSCO. Ngo mu cyumweru kimwe batangiye imirimo COVM ibifashijwemo n'ubufasha bw'ibikoresho bizatangwa. Noneho urumva MONUSCO niyo izabitanga ibikoresho bizafasha utu dutsinda mu kuverifyinga. Mbese ubyumve dutyo, ngo les parties ont également convenu de procéder dans un délai de 10 jours à la libération de prisonniers conformément au mécanisme de libération des détenus signé le 14 septembre 2025 afin de continuer à renforcer la confiance. Ngo impande zombi zemeranyije ko zigiye guhita zitangira mu minsi 10 yonyine kurekura imfungwa z'intambara nk'uko byasinywe ku itariki ya 14 z'ukwa 9 2025 kugira ngo bakomeze bagirane icyizere. Ngo les parties remercient le CSL, donc les parties remercient le CSL pour la fourniture de listes de détenus conformément aux procédures établies. Impande zombi zikaba zishimira communauté mpuzamahanga ya Croix Rouge y'umusaraba utukura uburyo yabashiye gutanga urutonde rw'abafunzwe bwo kuri buri ruhande. Ubwo wenda yatanze urwa M23 itanga n'urwa FARDC, donc abo ku ruhande rwa M23 bafungiwe Kinshasa n'abo ruhande rwa Kinshasa bafungiwe muri M23, nk'uko byashyizweho nk'uko byemejwe mu biganiro byabanje. Ngo les parties ont convenu de maintenir la dynamique du processus de paix et à continuer de s'appuyer sur les progrès réalisés concernant le protocole sur l'accès humanitaire et la protection judiciaire, tout en accélérant les négociations sur les protocoles restants, notamment en soutenant aux facilitateurs des propositions de plans concrets pour les prochaines étapes. Ngimande zombi zemeranyije gukomeza umujyo w'ibiganiro by'amahoro, ari nako zikomeza ibindi biganiro, zikomeza ibindi bikorwa bishobora gufasha nyine bishobora gufasha aba bagenabikorwa bakora mu miryango itabara imbabare gukomeza gukora imirimo yabo neza, ari nako babarindira umutekano nk'uko babyemererwa n'amategeko. Ngo bakanashyira n'imbaraga mu biganiro ku bijyanye na za protokole. Hari ingingo batacencanuye neza cyane, batasasanuye ngo bazive imuzi n'imuzingo. Izo ngizo bagomba gukomeza kuziganiraho, ari nako bafasha biga neza kubyemeranye ku byapropojwe buri ruhande ibyo rwagaragaje, ibyo rwasabye. Urabona ko tutinjiye mu bya politike cyane ahangaha, binjiye mu bya nanjye ndimo kwishyiramo, binjiye mu byo kurengera abaturage bari mu kaga, ni humanitaire cyane cyane.
ni humanitaire. Ubwo rero mu ma etape azakurikiraho mu minsi iri imbere baraba batangiye kubyinjiramo barebe ese AFC M23 iziyentegara, ese izagumana iki gice, ese tuzava mu bice koko tuzabigumamo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Le gouvernement de la République démocratique du Congo et la AFC M23 expriment leur gratitude à l'État du Qatar, aux États-Unis, à la Suisse et à la République du Togo, l'Union africaine ainsi qu'aux Nations unies, notamment par l'intermédiaire de la MONUSCO pour leur soutien ineffectible à la promotion de la paix et de la stabilité dans le reste de la République démocratique du Congo et dans l'ensemble de la région de Glalak. Du texte de la déclaration. Ni ukuvuga ngo basoje bavuga ngo guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo AFC M23 irashimira byimazeyo leta ya Katari, irashimira leta zunze ubumwe za Amerika, irashimira Ubusuwisi, irashimira Repubulika ya Togo, irashimira ubumwe bwa Afurika, irashimira umuryango w'abibumbye nk'umuhuza uri hagati MONUSCO by'umwihariko ngo kuba barafashije mu gutera iyi ntambwe iganisha ku mahoro n'umutuzo mu karere k'uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo no mu karere k'ibiyaga bigari muri rusange. Nuko basoje mwumvise ko ntabwo badeterminye mu by'ukuri bati dufite inkunga ingana itya, ibyo nta birimo, ntabwo bagarutse ku mubare w'imfungwa zizagarukwaho, ariko twe twamaze kubicakira tubihawe na Bagana Benjamin Mbonimpa. Uyu ni umunyamabanga umukuru wa AFC M23 washoboye kuvuga ko muri ibiganiro mu guhanahana imfungwa haza mu minsi 10 ari buze kuba harikuwe 311 zo ku ruhande rwa AFC M23. Mwibuke ko bagasabaga 700, ubwo izindi nka 389 zizaba ziriyo, urumva. Hanyuma ku ruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bazarwoherereza 136, sinzi ngo bari bafunze zingahe, ni zose sizo ngizo, kuko bariya biriya bihumbi 5 Kongo yanze bo ntabwo babafatwa, sinzi niba bafatwa nk'imfungwa z'intambara, niba bafatwa nk'abasirikare bahungiye, ntabwo urumva ntibigeze babakomozaho, barakomoza kuri abangaba bakeya. Icyo rero kikaba ari ikindi kibazo tuzakomeza kugenda twigaho gakeya tumenya ngo ese bimeze bite. Ibindi turi buze gukomeza kubikurikirana n'amakuru yihutirwaga twashaka ko mubanza kumva komeye ari bara n'umutekano, ubutabera, politike na diplomasi. Kevin Ikwanga bw'ibyuma turi buze kongera gusubira mu kanya gato cyane.